ubundi mu by'ukuri nta nubwo n'abantu bagomba kurwana se ku muryango ujya kurwana n'undi bapfuye ko niba bavuga ngo abantu bose nibajye imbere bagira ikintu bageraho bige bacuruze bahinge abantu bacu bagira ikintu bageraho bashakira akazi ko abantu bagomba kwikompleta bapfuye njyewe simbizi ntabwo ibyo bintu ngiye nabyifuza no kubyumva kuko simbona ikintu cyatuma njyewe Edouard njya kurwana n'umuntu ngo bavuze ngo afite ngo umuryango we yorganiza buri muntu wese afite ukuntu yorganiza du moment uwo muryango udasenya undi muryango uriho ubu ngubu muri iki gihugu cyacu turimo dusaba yuko haba double nationalité kandi barabyemeye kugira ngo umuntu wese uri muri diaspora igihe ashaka gutaha atahe nta problème nta visa ivisa yisabira ku kibuga. En tant que président de la communauté Isoko Tutsi, je m'adresse à toute la population d'autres tribus que nous, les Tutsis, comme organisation, nous faisons partie intégrale du Congo, de la République démocratique du Congo, comme des citoyens intègres. Nanone tubahaye ikaze mwe mwese mudahwema kugaragaza ko mudukurikirana umunsi kundi ku Isheja TV1. Tukaba tubashimira uburyo mukurikirana ibiganiro byacu ndetse ariko munabisangiza abantu benshi baba batandukanye. Nkuko mumaze kwimenyera tugenda tubazanira abatumirwa batandukanye bagenda tuganira ku ngingo ziba zitandukanye. Kuri uyu munsi umutumirwa wacu ni Honorable Député Mwangacucu Edouard. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kiribanda ku muryango Mutualité Isoko. Bwana Honorable ubereye umuyobozi. Ariko mbere yuko dutangira ikiganiro turifuza ko wakwibwira abadukurikiranye mu ncamake. Murakoze cyane ndabashimye kuko umaze kubivuga ni Mwangacucu Edouard navukiye Ibishusha muri mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na gatatu nize école primaire ndi umwana d'abord wa Mwangacucu Pasteur Mwangacucu na Nyiramutarutwa nibo bambyaye hanyuma bakoraga Inyamitabo ari abapasiteri noneho niho nigiye école primaire ndayirangiza noneho nkomeza amashuri yandi ndagenda ngirukanga ndangije les humanités narangije Kinshasa niho naboneye diplôme noneho hanyuma njya muri université niga business administration aribyo biriya bya comptabilité cyangwa yego hanyuma birangije ndakora nuko rero hanyuma ndakomeza nize na droit économique et social donc juriste natowe muri 2007 comme sénateur n'uyu munsi muri 2011 natowe 2018 nabwo ndatorwa ubu ngubu ndi muri Assemblée nationale Député national. Urakoze cyane bwana Honorable kuri iyo presentation duhaye ngira ngo n'abadukurikiye bwa mbere bashije kumenya muri make uri uyu munsi urifuza kuganira ku isoko Mutualité cyangwa umuryango Isoko umuntu yatangira yibaza bwana Honorable isoko niki wayisobanura ute abantu bayumvise bwa mbere. Urabizi kuva kera kose twazaga twiorganiza turi communauté yacu hakaba président national hakaba na président provincial tukagarukira ariko ubu ngubu twarize turareba tubona ko kugira ngo tukore ibintu bigaragara byiza nuko dukora za komite zose za provincial dushyizemo n'iza territoire ibyo byose twarabikoze muri territoire ikagira perezida wayo na organisation yayo noneho na province ikagira perezida wayo na organisation yayo noneho tukagira na perezida national ari ngewe n'ibiciro byose uko bikurikirana ndari busubire mu mwanya ko birafata igihe kirekire noneho tuvuga ko n'ubundi tumara kubirangiza ko mu Kinshasa hariho ndi perezida ariko ubu nagomba kuba no kuri Goma nabwo hagomba kuba province yakagira nayo komite yayo ya Isoko igakora kuko abandi bose bakora mu ma province. Ubwo rero tumaze kwibona tubona ko ntabwo twahagararira uko abantu bacu bagiye hanze ari benshi turabikora no mu bihugu nko muri Amerika mu bihugu byose. Donc ubu ngubu Isoko iri hose no muri Australia iriyo ni Europe iriyo no mu yandi muri province zacu
nkeya nka Nord na Sud Kivu birimo. Ubu ngubu usibye ko twagize akaga tukagira covid katubuza kujya dutembera, twagombaga kuba twarayikwijije muri Kongo yose nzima, ariko mugomba kumenya ko ari communauté y'abatutsi gusa, ko n'abandi bose ni organize. Nta kuntu rero wajyana impuza yacu isoko ngo iyijyane ahantu tutaba. Ni ukuvuga ko tugomba kubayo, tukabaridantifiya abariyo, tukaba niyo bashobora gukora ibyo dukora bafatanije, nta probleme. Ubundi nta probleme igomba kuba muri Kongo, kuko amategeko atwemerera yuko tugira za mituweli zacu. None turabifite, turabikora, kandi birajya mbere, kandi abantu bose barabikurikirana, tubirimo. Tutarajya kuri vision na mission z'isoko, ubundi igitekerezo ubwacyo cyajute bwana honorable, kuki mwabitekereje muri iki gihe, mu gihe umuryango cyangwa se communauté y'abatutsi maze imyaka n'imyaka muri Kongo? Urabizi, nababwiye yuko twari organize, ariko tukiorganiza mu buryo busanzwe, ntabwo byari bimeze nk'iby'uyu munsi, kuko twese twari considere ko turi hamwe. Ariko igihe abantu bagize amatage bakagenda bakajya kure, ntabwo twashoboye gukomeza gukora nk'uko twakoraga, ahubwo twashatse kugira ngo bibe formalize kandi bigere kuri bantu bose, kandi abantu bagire possibilité yo kubikorera iyo bari, bakurikije amategeko y'ahantu bari. Nibyo byabaye. Urero ni ukuvuga ko uko twabikoze ni ku buryo abantu bose ahantu bari babikora, ariko bakaba ari isoko kugira ngo bagerageze kugira des origines zabo no kubabikora, kuko twagize amaprobleme menshi. Ibintu byose habaye amatage, ntabwo twari dushobora guhura ngo tubonane, byari bikomeye cyane kugira ngo bizabe. Twagerageje kugira ngo tuye tuvugana bikatunanira, ariko turavuga tuti formalize, tugire yini communauté iri connecte, ku buryo nk'ubu ngubu ureba turavugana. Mbere yuko twiorganiza dutyo, ntabwo twashoboraga kuvugana. Ni ukuvuga ko ni ikintu cyangombwa cyane gituma duhuza abantu bose, kandi tugakorera hamwe za porogaramu zikurikije aho muri, mukazikorera aho, kuko udashoboye kuzikorera ahantu uri, dushobora kuza kuzikorera ahantu utari. Twe tukazikora, tukabwira abantu bose bari mu muryango wacu yuko biorganiza nk'uko turi organize, kandi igihe dukeneye kuvugana tukavugana nk'uko tuvugana, kugira ngo bose bamenye uko tumerewe, ari abari muri Amerika cyangwa bari muri Kongo cyangwa bari mu Rwanda cyangwa bari ahantu hose, kugira ngo dukominike, tumenye ko ibintu byiza tubigabana tukabihuza, n'ibintu bibi tukamenya ukuntu tubyiga tukabivana. Umuntu yakwibaza, ubundi intego z'uyu muryango zihariye mufite muri statini nk'izi? Intego dufite ni ukugira ngo umuryango wose aho uva ukagera umenyekane, tumenyane, tumenye iprobleme dufite, tumenye ukuntu dushobora kuzamura abacu bose ahantu bose bari. Abafite imbaraga bagerageze gufasha abandi, kandi turebe ukuntu tugaragara muri iyi si, tugaragare cyane cyane muri Kongo, kuko hari intambara nyinshi bahora bavuga ko twe tutari bo, turi abakongomani. Twerekane, duhuze abajijutse bafite ukuntu twabayeho, n'iyo tuva, n'imyaka tumaze muri iki gihugu, n'ukuntu twumva tugomba gukora kugira ngo tubimenyekane. Buri muntu wese niba bamubaza ajya amenya ibyo avuga, ntibibe nka bya bindi bya kera bajya guhaza umuntu ngo mbi iwanyu ni he, iwacu ngo ni kuri territoire de Masisi, ngo collectivité de Masisi. Ibyo ntibishoboka. Kugira ngo abantu bose bajijuke, bamenye iwabo, bamenye n'ibyo bagomba gukora, n'inshingano ya buri muntu wese afite kuri buri wundi muntu, n'inshingano dufite ku gihugu turimo, n'inshingano yo kugira ngo turebe ukuntu tuba abaturage beza ahantu turi. Ibyo mwamuteganya kubikora mu buhe buryo bwa honorable, ko numva bimeze nk'aho ari inyigisho cyangwa ishuri mugiye gutanga? Erega n'ishuri ntabwo ari bibi, kuko niba twebwe hano muri Kongo, buri muntu wese muri province ahantu hari afite ingorane ze, afite n'amapashwa yagomba gukora. Usibye ko iyo muri gihugu kimwe amategeko namwe, ariko kubaho ntabwo bihuye. Hari ababaho nk'ab'Imasisi barahinga, bakorora, bakagurisha ibyo kurya byabo. Abarimu cyangwa se abantu bakorera leta nabo barahembwa, bakashobora kubaho, bagafasha iwabo. Turashaka ko iyo connection haba, abahinzi n'aborozi
n'abigisha n'abantu bakora muri leta tugira na connection tukagerageza gusheringa ibintu uko dushobora kubaho. Abahinzi bazabaho bate, aborozi bazabaho bate, abakorera leta bazabaho bate, kugira ngo twese tumenye amategeko, kugira ngo umuntu aho ari wese yidefande mu bihugu byose arimo. Ibyo bintu rero ndibira ko ari ngombwa cyane, ntabwo ari inyigisho, ahubwo ni ibintu tugomba twese ko tungana guhererekanya muri porogaramu dufite, tukazamura dabora abantu turi kumwe, ariko tubibwiye n'abari hanze niba bafite ubushobozi bakadufasha. Ni ukuvuga ko ni interconnection kuri communauté yacu, kugira ngo tumenye exactement amaprobleme y'abantu na za avantage bafite na za desavantage bafite, ngo tubone ukuntu dufatanya kandi twevolve muri iyi si ifite za exigence nyinshi cyane, kugira ngo twe gutakara dukomeze tubane hamwe n'abandi. Ibyo mwakwishimira kugeza umaze kugeraho? Tutangira ntabwo byari byoroshye, ariko n'ubundi biroroha na gatoya. Nakubwiye yuko ikintu cyadufureniye cyane ni ibintu bya covid. Vraiment iyi covid yatumereye nabi cyane ku buryo utashoboye gukomeza, ariko ibintu ni igitangaza. Imana iradufasha, kuko nzi neza ko muri Amerika ari organize, muri Australia ni organize, muri Europe ni organize, ntabwo habura za lacune kuko nabo bagize problème dufite. Ibyo bintu rero ni ukuvuga tugomba kubikurikirana, ntiturarangiza vraiment organisation yose, n'iyi twatangiye ntiturayirangiza, ariko de fait yo kuba dufite za muri province ya Sud Kivu na Nord Kivu tukaba tumaze kwiorganiza za territoire de Ruchuru, territoire de Goma, bese na Masisi. Ibyo bintu ni ibintu bya ngombwa cyane, ntabwo byoroshye kuko bigomba des moyens tudafite nécessairement, tugomba gufatanya tukazikreya. Noneho tukareba ukuntu dukomeza gukurikirana abantu. Abari muri Amerika barihuse cyane kuturusha, kuko burya communication yabo ni vuba cyane, ndetse ni Buraya, ariko nabo baracyafite lacune kuko ntabwo baragerageza kwiorganiza neza nkuko tubishaka. Natwe hano turabirangiza nkuko tubishaka, ariko rero ni ukuvuga ko twaratangiye, turimo turarwana, biraturuhije, ariko tuzabigeraho. Bwana Honorable, mwaba mugira inama zihuza abakuriye ayo makomite yose umaze kuvuga? We turabikora rwose cyane. Iyo mukoze izo nama, imbogamizi zikunda kugaragara n'izihe? Mwaba mufite izihe ngamba zo kuzikemura? Imbogamizi ya mbere ni amafaranga. Imbogamizi ya mbere ni amafaranga, kuko urabizi ko abantu benshi nta kazi bafite, abantu benshi nibwo bari kujya bagerageza kugaruka iwabo, n'abari hanze nabo ni impunzi, ntabwo bari etablisa vraiment ku buryo twashobora gukora za cotisation zihagije kugira ngo za projet zacu zigire ikintu zigeraho. Ubu turimo turiorganiza kugira ngo turebe ko twabona za projet zishobora kudufasha kugerageza gukora ibyo muri Kongo tukabyuzuza, kandi tugasaba n'abari hanze nabo kugira ngo nabo babone za cotisation, barebe ukuntu belargisa impuza isoko, kugira ngo barebe ukuntu bashobora kwirwanaho no gufatanya no kugira ibintu bakreya. Kuko burya muri Amerika naho ntabwo ari exclu, mushobora gukora ibintu by'igitangaza bishobora gufasha abaturage bahunze bari yongiye, bamwe bishoboye n'abandi batishoboye, kuko abantu bagiye batarize kandi bakuze kugira ngo bige bagomba imfashanyo. Ibyo ni muri Amerika n'ahandi. Natwe iwacu abasigaye hari abariho bameze batyo, nabo tugomba gufasha. Ubu rero nibyo turimo turwana igihe turi mu nama, nk'ubu dukoresha inama hano i Kinshasa y'umuryango, noneho tugatanga amabwiriza. Nta n'amabwiriza yandi dutanga, nuko tuvugana twese tukabiha abantu, noneho bakaduha uko batekereza, ibyo bemera n'ibyo batemera. Ibyo kugira ngo abantu bemere buriya ntabwo byoroshye, ni ukugenda umuntu ahozaho buri munsi. Rero kuko twese uko turi aha ngaha dufite akazi, kugira ngo tubone umwanya wo gukora cyane ntabwo byoroshye. Tugereke tugahamagarana, noneho tugahura nka rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu mezi abiri, biterwa na za urgence zihari. Ariko turabonana, no kuri Goma barabonana, n'iriya za Masisi barabonana. Dufite ibibazo byinshi cyane, kuko ni byinshi kugira ngo abantu babe barahunze, babe barataye ibyabo byose, kugira ngo bagende bigisha abantu kugaruka gukora buhoro buhoro. Ntabwo byoroshye, bisabye inama z'abantu bose dukorana inama. Ni ukuvuga ko abantu bo muri Amerika no mu bindi bihugu nka Europe baradufasha, bakadusaba ibintu dushobora gukora dushoboye, natwe tugasaba ibintu tubasaba kugira ngo barebe bashoboye kudukorera, kugira ngo tuzagere igihe vraiment tuharumoneza ibintu byose, noneho turebe ukuntu dukora
tugende tujye ku ntego kugira ngo dushobore kwidevelopa twese hamwe dufite information. Urabizi ko mu bintu byose biriho abantu badafite information ntabwo bajya bamenya ikintu, nta nubwo bashobora kwidevelopa. Ni ukuvuga ko neza information dushaka ni ukugira ngo umuntu wese ahantu arajya atanga information y'ikintu gishobora kungura umuryango, ari business se, ari ibintu by'ibindi bindi, ari akazi. Urumva n'ibyo bintu bikomeye turimo. Rero ni ukuvuga ko deja bimaze kujya kumara mu minsi mikeya peut-être nzaba ndangije na manda kuko twe twavuze ko tuzakora imyaka 2. Ni ukuvuga ko imyaka 2 nirangira niba batabiprolonge ngo bigende tuzatora. Nshobora kuzatorwa cyangwa sindorwa agatorwa undi, ariko ntabwo bizabuza kugira ngo ibintu bigende kuko iseki konte ntabwo ari individu, nibyo dukora nibyo dushobora kugeraho twese dufatanyije. Manda rangira ryari bwana honorable? Ni ukuvuga ko nibo bazadesida, abatowe nibo bazadesida niba dukomeza, kuko ntabwo twarangije programme twagomba gukora. Habaye ibizira tuvuge nk'umwaka wose muzima twarawutakaje kubera ibintu bya covid. Ibyo rero tuzabidiskita, tuzareba. Ntabwo ari nge kuko singe witora, nibo batora, kandi buriya buri bantu bose bagomba kuba prêt yo kugira ngo bagire ikintu bakora, kuko ni ukwitanga, ntabwo ari ibintu byoroshye. Kandi twese dukorera hamwe, ntawe uvuga ngo arusha undi gukora. Bwana honorable, batubwiye ahantu hatandukanye mumaze gushinga umuryango w'isoko, hajyaho komite zikora. Mwaba mutekereza kuba mwagera mu nkambi zitandukanye uhereye mu karere, mu bihugu bikikije Kongo n'ahandi hatandukanye? Urabona hari ikintu mugomba kumenya, yuko ibyo byose bigendana n'uko ibihugu bifatanije. Hari Kongo, hari u Rwanda. Hari rero ukuntu dushobora kujyayo. Ibyo ntabwo ngo ntitugeze tubigira kuko abantu bajyayo bakabona impunzi, ariko burya hagomba amategeko y'igihugu atwemerera ko tugenda. Kanjye jewe ni umudepite, turabivuga kubushize twarabidiskise, tuvuga yuko kugira ngo amahoro aze muri Kongo nuko impunzi zacu zitaha. Ndetse ntabwo ari impunzi zacu gusa, ni impunzi zose z'abakongomani ziri mu Buganda, ziri mu Rwanda, ziri mu Burundi, ziri muri Tanzania no mu bindi bihugu bidukikije. Ndetse twagiye kure ku buryo bavuga batariko abo bantu bari hanze, hari abantu bazana amafaranga yabo bakafashisha ababyeyi babo bari aha ngaha. Ifoko tugira ibintu bya double nationalité kugira ngo baje baza. Ntabwo twakwemera ko abantu bainvestisa iwabo ngo no tubabuze kuza kureza investment zabo. Barubatse amazu, baraguza amaferme, bahinga, barabagiriye neza, ngo no muvuge ngo murya ibintu byabo, mwe kwemera ko baza. Ubwo rero ibyo bintu ni ibintu bikorwa kuri niveau hejuru, kuko ni twese, ntabwo ari mwebwe gusa, n'abaturage bose b'iki gihugu bajya hanze. Ntabwo ari mwe mujyayo, sinamwe benshi bari hanze n'abatarahunze cyangwa n'abahunze bari muri Amerika cyangwa muri Canada. Ni ibihumbi n'ibihumbi, ni za miliyoni z'abaturage. Bakavuga bato abaturage tugomba kubagarura. Abashaka kugaruka bakaza ku mahoro, abadashaka bakaza kuinvestisa nkuko bainvestisa, ariko igihe haje ntimumubuze ngo nazane visa. N'ubu ngubu babishyizeho, hari ibyo bitwa moratoire bazanye. Ubu ngubu uje uzanye passport yawe y'Ubumerika n'ino, baraza bakakwinjiza nta problem ugira. Nta na gato bashobora kugira problem. Ibyo ni ibintu twagezeho. Noneho rero urumva ko ibyo bintu byose tugomba kubyitondera. Tuvuye nko kugirwana, navuze dahere ko ngenda ndashaka kuvuga ibintu byerekeye politike ireba u Rwanda na Kongo, atari ibintu officiel. Tutavugiye muri Assemblée Nationale, kuko ntabwo nabikora, kuko sinshobora gukora ibintu leta itakoze. Ariko kujya gusura abantu, gusura bene wacu mu maka, nagenda, kuko abandi bose bagenda nta ubuza. Leta ntikubuza, ariko kugenda ugakoreraho za declaration, ibyo ni responsabilité ku muntu ashobora gukora. Ariko nzi ko igihugu kirimo kibikora, natwe turabisukuma muri Assemblée Nationale kugira ngo abantu bacu turebe ukuntu impunzi ishobora kuza. Ndetse nge nshobora no kuvuga n'ibintu by'abasirikari barwanaga, bose barababwira ngo nibatahe, barababwiye ko bashobora gutaha. Atari umuntu wanditswe ngo bazamufunga cyangwa bazagiye, ariko bafite uruhushya rwo gutaha, agataha ari umuturage nk'abandi, akagenda agakora ibyo yagomba gukora. Urumva rero ko ibyo tubirimo ni ibintu tugomba kumvikanaho, mu gihe muri community yacu tugomba kubyumvikana. Tuzatuya kubareba dute, tunyuze muri HCR, tumbajije igihugu n'igihugu. Ibyo ni ibintu urabona ni ibintu politiki, donc il faut kubyitondera kugira ngo binyure mu nzira nziza, kugira ngo tudatera akaduruvayo mu gihugu. Nge nigeze no kwivuga rimwe mvuga nti mugomba kumenya yuko iyo abantu ari impunzi bakaba ari mu gihugu,
bakurikiza amategeko y'igihugu. Iyo babwiye ngo nibakore batya nibifate batya bagomba kubyifata. Iyo wirevorse ugatera de probleme bagukonsidera nk'umuntu wundi w'umuturage wakoze amakosa arahanwa. Yabwiye mugomba kubyumva. Abantu b'impunzi bacu bagomba kwitonda bagakorana ACR bagakurikiza amategeko y'igihugu kugeza igihe igihugu cyacu cya Kongo n'igihugu cy'u Rwanda bazidesida kuvuga ngo abashaka gutaha batahe, kuko ubundi amategeko aravuga ngo ushaka gutaha atahe. Rero bashaka gutaha buri muntu wese yataha ntawibuza, nta n'uwari watanga Kongo imusubizeyo. Sindabyumva ngewe, ntabwo bibaho ibyo ngibyo. Sindabyumva ngo hari umuntu wavuye araza ageze hano baramwirukana ngo nasubire iwabo. No, umuntu wese utashye arinjira, uzabibaze bazabigusobanurira. Honorable, tukiri aho ngaho, hari benshi mu banyamuryango b'umuryango cyangwa bo muri community bakunda guhura n'ibibazo bitandukanye, nk'abatemerwa inka n'abahura ibindi bibazo bitandukanye. Nk'isoko mwamubakorera ubuvugizi cyangwa se abantu nk'abo mugenda mubafasha iki? Abo bantu turagerageza, abaturage tuvuge za komite zirahari hose z'isoko i Masisi, nibo babijyamo bakabirangiza. Iyo bibananiye nibwo bashobora kutwiyamaza, ariko ubundi akenshi vraiment barabikora kandi basura abo bantu kandi baranabafasha iyo bishobotse. Ni ukuvuga rero ko twebwe nibyo nagusubiriyemo mu mwanya, birababaje cyane kuko baratutemera inka bakadutemera n'abantu, ariko ibyo bakorera n'ibyo bakorera na province zira province nka Ituri baragenda bagatebaho ntibakigira n'inka, basigaye bazijyana zose kuturusha kandi abantu babo barabamaze. Urumva rero iyo bivuga nk'ubu ngubu twe twari muri iki cyumweru twari muri Assemblée Nationale kurwaniramo rwose, tugahagarara tuvuga badutemera inka, abandi bituri nabo batadutemera inka, ni bande bazitema, bakavuga ni abantu baza kuturwanya, bakavuga naba natwe nuko, ariko twe tuba turimo, ariko bakavuga bati noneho arume yacu ntabwo ifite imbaraga zo kuba hose, ariko tugiye kubirwanya. Nta kindi kintu ushobora kurenzaho kiye tuvuze ngo nanjye ngiye kurwana nabo ndemi zabo, ibyo ntibishoboka. Twebwe iyo dukora no kugerageza kwirwanaho, kureba ukuntu inka zacu zishyira ahantu badashobora kuzitema, kandi tukareba ukuntu tubana n'abantu neza. Abo bantu tukabwira abo bantu bajya kudutemera inka ko twese tubarwanya comme population. Urumva ntabwo rero byoroshye, ni amaproblème akomeye cyane. Hari inama cyangwa se hari imikoranire watubwiye ko Kongo ari igihugu cyemera mituwalite y'amoko atandukanye, mwaba mugirana imikoranire n'abayobozi cyangwa se n'abayobozi bandi moko? Wiwe kubu ngubu ngewe meme na mbere yuko bantora kugira ngo mbe president wa mituwele nyine ariyo isoko, nari president urepresenta communauté y'abatutsi mu yandi makominote yose ari hano kuva ndi muri Sena. Donc maze hafi imyaka irenga 10 ndiwe nkora. Ni ukuvuga ko habanje harimo fe ntuza nani Muheto, noneho abari nyura place Muheto, ushobora kuba ngo mbe wagiyemo ari ndo bagutoye, ariko cyane cyo kibazo ngiye kubabaza bwa Honorable. Icyo gihe rero ntabwo ari umuntu wadutoye, ahubwo nuko habaye necessité kuko twari turahangaha turi bake, noneho twagenda tukajya gukorana nabo kugeza igihe byabaye nka routine. Turakomeza turabikora, ubu turaterana kuva muri province orientale. Uwo noneho mfite droit yo kubikora kuko natowe, nubwo iyo isoko ari n'imitualité, ariko nayo ndi presenter abatutsi. Igihe cyose bahamagaye abatutsi ngiye barampamagara banyoreza invitation, kagenda nkabana nabo turavugana iyo bintu turabiganira, ukuntu batemagura inka zo muri turi batemagura inka zacu turabivugana. Ariko ni ukuvuga twese ko tungana, amaboko yacu arahambiriye, nta ushobora kuvanga ngo agenda avuge ngo ngiye kubwira abahutu banyatura be kudutemera inka. Ntibishoboka kuko nabo abahutu bene wabo ntabwo bafite ubushobozi bwo kubabuza, kuko nabo muri province orientale badafite ubushobozi bwo kubuza bariya batemera inka, cyangwa bakabajyana inka zirenga 500, 600, 1000 zigenda ngo barazimaze. Urumva rero n'ibyo bintu ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko buri gihugu kigomba gukora ibyo bintu kikabirangiza. Ariko hari probleme nyinshi cyane ku buryo twirirwa turwana, apana kurwana n'umututsi, ahubwo barwana bavuga bati intambara iratumaze inka zacu, abantu bacu. Ugasanga
ni ibintu byinshi cyane kugira ngo uzabisobanure ni ugutega amaso leta, kuko uyu munsi twari kumwe na premier ministre ubushize, ubu turashaka kubonana n'abategetsi bose twari kumwe, ariko ntabwo twashoboye kugera ku nyanzuro iyo ari yo yose dushobora kugira icyo yatumarira, kuko ntabwo bashobora guhagarika gutema inka zacu, ariko abasirikari bariyo, haba nubwo bavuga ngo nabo abasirikari bazibamo, ariko twebwe iwacu sinibwira yuko hari umusirikari wagiye kwiba inka, kuko iyo batemaguye inka barazitema bakazita hasi, ntabwo bamuni inka bashorera, barazitema rwose bakazirambika. N'indi systeme batangiye y'ubugome. Bwana Honorable, tubwiye ko hari ubuvugizi mukora, ariko nta declaration officielle turabona hanze yamagana ibyo bintu. Bwaba bukorwa mu buhe buryo? Urabizi ibyo ngibyo uvuze ukuri, ni ngombwa wenda ngo tuje tubivuga tujye hanze, ariko à un certain moment twasanze ibyo bintu nubwo haguruka avuga ngo wadutemeye inka, turabivuga tukabibabwira, tukanabivuga hano muri assemblée, wenda byinshi ntibabibereka, ariko ntacyo bihinduye na gatoya, ntacyo bihindura, kuko byatumye tunanirwa kuvuga, kuko nibyo mubwira ugomba kumva. Mujye mwishyira mu mwanya w'igihugu cyose uko kimeze. Urabona, kugira ngo mpaguruke ngende mvuge ngo badutemeye inka 20-30, abandi bakubwira baza kuvuga ngo twebwe bishe abantu bagera kuri 200, bakabereka imirambo yabo bakayivanga n'inka. Ntabwo ushobora kujya kuvuga ngo badutemeye inka utabanje kuvuga ngo batemye abaturage babandi. Ni ukuvuga ni probleme turimo, ni dilemme iteye ubwoba, tubivuga muri nuza mu nama, ariko nta muntu n'umwe uhaguruka ngo agende aje kuvuga ngo badutemeye inka. Nta n'uwari n'abinduza n'abo muri province orientale, nta n'umwe wari wavuga ngo batemeye inka, kandi babatemeye inka nyinshi kuruta izacu. Babatemera inka nyinshi kuruta izacu. Rero iyo hari umuntu wapfuye, umuntu batemye baje berekana, ntabwo bajya kuvuga ibintu by'inka abantu bapfa mutahagaritse gutema abantu. Ibyo burema ngewe personnellement si ukwanga kubivuga, ariko nuko mbona byagaragaza yuko ari ugukunda ibintu kuruta abantu. Wenda murabigaya ndabyumva, ariko rero biraturuhije cyane kugira ngo mpaguruke ngende njye kuvuga ngo iwacu baduhemukiye, badutemeye inka 20, kwandake abantu bo muri province orientale bishe abantu 100, bajyanye inka bishe nk'ibihumbi n'ibihumbi. Ngo noneho twebwe turi concentre ahantu hamwe, turi concentre ahantu abantu batemwa turejuru, biteye ubwoba, ku buryo ibyo turabivuga generale utanga raporo, turavuga dore iwacu bishe nk'izi n'izi, abiriya bakanatumirana bakabatana ko se honorable muravuga ngo mwishinga, twebwe bishinga ibihumbi bazijyanye kandi bisha abantu barenga 300. Urumva ari cyo gihe ucika intege buri cyo uvuga, ugatega abandi amatwi bakavuga. Ntabwo byoroshye vraiment. Nicyo gituma abantu bari kuri terrain nibo tu responsabiliza, tukavuga ko bagenda bagakontakta abandi baturage bene wacu, kubera ko ibintu ari bibi pour nous et pour eux. Simbwa ngo birahagije, ariko biraruhije, kuko hariya baragenda bakajya kuri province bakabibwira abariya ba guverineri bacu b'abasirikari, ndetse numvise bavuga yuko vraiment abasirikari bajyayo. Niko kazi bajyayo bakagenda, ndetse bamwe baravuga bati rega inka zacu barazitse, ariko twe niduhagarara tumaze kugeza y'inka bica 10 tukajyanaho 200. Ni ukuvuga ko ikintu tugomba gukora ni ukugenda tukaba present aho hantu hose, tugacunga ibintu byacu, tukirwanaho, kuko nta kundi ntabwo wavuga ngo leta izaba ahantu hose. Amategeko arahari, ntukice ikintu cya mugenzi wawe, ntukice umuntu, ariko barabirengaho bakabyica. Ntabwo dufite, sinshaka kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo kuko ntabwo ari byiza, ariko arume yacu ntabwo ihagije. Wewe honorable, nsubi inyuma gatoya, isoko yaje, hari indi miryango itandukanye igenda isa n'ifite inshingano zimeze nk'izo mufite. Ntanze nk'urugero, muri Amerika hari umuryango bita UCC. Iyo miryango yabihuye ite? Ese isoko ije gukuraho iyo miryango, cyangwa se baba bafite uburyo amugenda mukorana n'iyo miryango musanzeho? Ngewe ndibwira yuko amategeko akora imiryango ntakuraho andi mategeko. Nta muntu ufite uruhushya rwo kuvanaho imiryango iriorganize, kuko muri Etats-Unis nabikubwiye yuko abantu bagomba kwiorganiza.
bashobora ese wakubwiye yuko imiryango hari imiryango y'abatutsi ibahuza, hari n'indi miryango yindi ikora ibindi bifite business cyangwa yorganiza abantu mu bundi buryo, ariko tugomba kwikompleta. Ubundi mu by'ukuri nta nubwo n'abantu bagomba kurwana, se ku muryango ujya kurwana n'undi bapfuye ko niba bavuga ngo abantu bose nibajye imbere bagira ikintu bageraho, bige bacuruze bahinge, abantu bacu bagira ikintu bageraho babashakira akazi, ko abantu bagomba kwikompleta bapfuye. Njyewe simbizi, ntabwo ibyo bintu ngiye nabyifuza no kubyumva, kuko simbona ikintu cyatuma njyewe Edouard njya kurwana n'umuntu ngo bavuze ngo afite ngo umuryango we yorganiza. Buri muntu wese afite ukuntu yorganiza. Du moment uwo muryango udasenya undi muryango uriho, ahubwo ukazana ibintu byubaka, njye simbona problème, njye simbona na gatoya. Ni ibyo bintu dare mukwiriye kujya mubyigisha abantu niyo muri Amerika, yuko ino organisation yubaka yose ni organisation iri bienvenue. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ngewe uretse iyo umuntu akora business, ugakora business imwe kuko umuntu agira inka, wavuga ngo ngo mwanga cumi ufite inka wenyine abandi ntibakagira inka? No, kuko izo nka zifasha abo ziri kumwe nabo, n'undi uzifite zigafasha abo ziri kumwe nabo, ariko ntibitubuza kubana no guhahirana. Ibyo bintu ni ibyangombwa. Nge icyo nizibira ko atari n'ikibazo rwose. Niba hari umuntu umereye n'aba bandi, tugomba guterana tukamubaza ko amerera abandi nabi. Niba ari umuntu umereye n'aba bantu bakamubwira bati ibi ni bibi bireke, urumva? Iyo ari umuntu ukabije, hari kuruze tribunal. Nge simbona ikintu cyashobora gutuma abantu batiyorganiza mu buryo bwose. Ubwo se muri Leta zino kubona za organisation ibyo bita ngo les ONG, ndavuga ibintu bijane n'ibintu. Les ONG zihana za organisation caritative ni nyinshi cyane, ariko ntabwo barwana. Buri muntu wese afite programme ye, agenda muri iyo programme ye, n'undi akagira programme ituma iyo umuntu yamaze gukora un programme donné akaba afite lisansi yayo, nuvuga kundi ataza gukora ngo amubuze avuge ngo webwe ushobora gukora ngo parce que ibi nibyo nagiyemo. No, yewe niko mbibona. Yewe simbona problème nimwe yuko abantu biyorganiza. Ni nk'uko umuntu afungura business agakora, du moment où atarwanya abandi cyangwa kubuze gukora, nibyo. Ese umuntu ushyiraho organisation irwanya abandi wowe wayikunda? Niba hari n'imbi, ariko organisation yungura abandi uko iri kose ni nziza. Nge nibyo nta kintu nabona k'igisubizo. Wakwibutsa abantu bakurikira Isheja TV hano uburyo komite yubatse n'abayigize twe twakirenze bo urumva muri komite hari executive, hari president wa komite, hakaba n'abamwungirije bose nk'uko bize, hakaba tous les organes uzi ziorganiza impuza, president, vice president, umuntu urimo rapporteur, umuntu mbese worganiza ubika amafaranga. Ibyo bintu byose mese nk'uko icyo cyiciro kimeze kuri national, mukongera mukagira icyiciro cyose nka province nacyo kimeze nk'icyo ngicyo. No muri territoire la même chose, president, vice president nabo bose nk'uko byumvikanye kugera hasi. Donc ibyo byose uko byumva birahari, ariko hakaba umupresident national ukore abantu bose, sivuga ngo baha raporo, ariko ibintu byose bakoze agomba, iyo organisation yose national igomba kubimenya. Ariko hari n'ibintu bindi abantu bashobora gukora bya lokale, urumva k'ibintu nk'aba problème lokale ziwabo barazikora, iyo bazirangije baba bazirangije, ibyo nta problème ihari. Na organisation yabo interne ya province cyangwa organisation yabo interne ya territoire ni yabo, ariko yari ibintu bigomba kubavaho bikajya kuri province, bijyayo byava kuri province bikajya kuri national. Ariko ubundi ni nkaho umuntu yavuze ngo buri organisation yose ahantu iri irakora ikijyana igakora ibintu byayo, ariko igasohoreza quand même tuza national. No muri Amerika nuko ro bimeze. Muri Amerika rwose n'abantu bagomba kuba autonome, bagakora ibintu byabo bakabirangiza igihe badukeneye bakaba batubaza, ariko ubundi abantu bagomba gukora ibintu byabo bakiorganiza, ariko tukaba en contact, tukamenya ibintu bakora nabo bakamenya ibintu dukora, kugira ngo habe inharmonie. Ariko ubundi nta kintu nta bya bihari ngo umuntu ngo niba adakoze ibi batabimenye ngo ni problème. Ibyo ngibyo niko mbona. Ni ngewe president, ndabona ko abantu bose hari demokarasi, abantu bose bagomba gukora bafite na couleur locale. Couleur locale no kuvuga ko niba uri Tennessee, ntabwo ibintu biri Tennessee biri nécessairement Washington, ntabwo ari cyo kimwe, kuko hari
furero kare y'ibintu n'ukuntu mukora ibyo bintu urabyumva yuko ni ikintu elargi ariko ikintu gifite imite kugira ngo tuye dukominika ibintu byose turabikominika un certain moment. Mwaba mufite gahunda yo gukora desante bikamanuka ubuyobozi bukegerezwa hasi mu mavilaje abantu bagenda batuye? Ndibwira ko twarabitangiye deja, ibyo twarabikoze, twagiye kuri Goma kandi twabikoranye n'abandi. Nk'uko nakubwiye, hari abari Masisi, hari abatowe Masisi, hari abatowe Rucuru, donc hari abanatowe Karehe. Amazina yabo ahari na programme zose zirahari, ariko nk'uko nabikubwiye ifotora ko mbona toutes les séquences uko zagiye ziba, kuko urabona byinshi byagiye biba mu gihe cya Covid, noneho bakagenda bakabikora bakabirangiza. Ona assiste, twagiye tubimenya tukabafasha kugira ngo babirangize, ariko ifuko umuntu afata izo structure zose akazizana kuko zimwe ntizarangiye kubera problème ya Covid nyine yatubereye mbi. Wewe tugana ku musozo, honorable, sindi niba ubutumwa bwihariye nka perezida wa Mutualité Isoko ku banyamuryango no ku bandi bayandi moko mugenda mukorana. Bivuze ko ku banyamuryango bigukunde ubutumwa ni mu Kinyarwanda, ariko ku yandi moko ko baba batumva Ikinyarwanda ubahaye ubutumwa mu rurimi bashobora kumva kugira ngo nabo iyi message ishobora kuba yabageraho. Abaturage bacu bose uko bangana bakwiriye guhana amahoro. Nongeye kwisubiramo yuko iyo abantu biyorganiza bagatangizamo intambara ntabwo bagira ikintu bageraho. Icyo yerekana yuko ntabwo baba bafite na objectif yabo bageraho, ideale yabo bafite ibari ntayo. Twe turashaka amahoro yacu twese nk'abatutsi, tugashaka amahoro yacu hamwe n'abaturage bandi bose uko bwose buriho. Ibyo byose rero bisaba kugira umwete wo kumvikana n'abandi no kugerageza kuvugana nabo no gusangira nabo no kugerageza kwerekana ko dufite urukundo kuri bo, ko tutabarwanya bo, ko dushaka kubana nabo. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni uko dukorera hamwe. Burya ibintu bya intere y'abantu bakoreye hamwe bituma abantu bose bakundana kandi bajya mu nzira imwe. Ibyo ngibyo ni communauté yacu, yaba ari muri Amerika aba mu isi yose. Ni ukuvuga ko tugomba koroherana, kuko nabonye bambwiye yuko abantu bakora za mutualité zabo burya ntibajye babimenya vuba. Kugira ngo abantu babimenye bafatanirize hamwe bagire ikintu bageraho, ni ukwitanga no kwemera za defi ziriho tukazikora tukazikurikira kugeza igihe tuzivanaho. Dukwiriye koroherana. Nongeye kubisubiramo, abantu bashaka kwiorganiza ariko batishe iyo organisation zindi zihari bagomba kuborohera nabo kandi bakabigisha ko nta kintu cyiza cyiza, ahubwo ikibi nicyo cyiza. Rero byose tubikore byiza kugira ngo tujye imbere kandi umuryango wacu uzakomeze kubana n'abandi. Rero ubutumwa nashaka gutanga ku bantu b'impunzi bari hanze, bari mu bihugu bitari bimwe kandi bifuza kugaruka muri Kongo, hari amategeko yemera yuko umuntu ashaka gutaha ataha ku bushake bwe agasubira iwabo. Nta kintu na kimwe kibibuza, ariko kugira ngo utahe igihugu urimo kigomba kubimenya yuko ugomba gutaha, kuko nacyo gifiteho amategeko. Ikindi, iyo uri muri kampe ugomba kwitondera amategeko y'igihugu baguhaye. Ayo mategeko yo muri icyo gihugu rero uko bagutegeka, iyo uyarenzeho urahanwa. Ni ukuvuga ko iteka ryose mugomba kubaha igihugu murimo, icyo gihugu amategeko yabahaye mukayakurikiza. None icyo gihe mushaka gutaha mukabisaba munyuze mu nzira zizwi HCR n'igihugu cyanyu kugira ngo murebe ukuntu mushobora kugaruka iwanyu ku mahoro. Abo ni impunzi. Kandi abantu bose bashaka gutaha igihugu cyacu cya Kongo ntabwo cyanga ko bataha. Nta n'ubigeze ataha ngo bamwirukane. Sinibira ko n'igihugu cyose barimo iyo bavuze ngo baratashye ku mahoro kandi neza, sinibira ko babangira, kuko impunzi iyo igeze igihe ushaka gusubira iwabo nta mboga zimizi zihari iragenda. Ubwo nibira ko ari ibyo nagomba kubabwira. Bari muri diaspora, abari muri diaspora rero nabo kuko bariyo bagomba kubaha amategeko y'igihugu barimo, kuko iyo ugeze ukabona ubuturage bw'igihugu urimo, ni ukuvuga ugomba gukurikiza amategeko. Ariko ntabwo igihugu urimo kikubuza gusubira iwanyu gusura abavandimwe. Nta nubwo igihugu urimo gishobora kukubuza
kugira ufasha biwanyu ngo cyangwa wubake cyangwa wemvesise, kuko igihugu cyose urimo nta kikubuza kujya kwemvesisa mu bihugu byose ushaka. Ayo ni amategeko y'isi, niyo liberté ihari. Ushobora gusubira iwanyu ntunasubireyo ngo uture completement, ari ugasubirayo ukajya gufasha, ukajya usubira muri Amerika, cyangwa se karema ukanavayo ugatura muri icyo gihugu uri umumerika, cyangwa se ugatura uri umuturage kuko ni iwanyu. Kubu ngubu muri iki gihugu cyacu turimo dusaba yuko haba double nationalité, kandi barabyemeye, kugira ngo umuntu wese uri muri diaspora igihe ashaka gutaha atahe nta problème, nta visa. Iviza yisabira ku kibuga, noneho ukinjira. Uwavukiye wese muri Congo uyu munsi ashatse gutaha na passport afite, araza yagera ku kibuga bakamwinjiza, kuko muri passport bandikamo ko umukongomani, werekana ko umukongomani bakakwemera ukinjira. Donc ni ukuvuga ko abo muri diaspora turabakeneye cyane kandi turabavugira, kandi n'umuperezida uriho uyu munsi arabakeneye kandi asaba imfashanyo yanyu, yaba ibyo kwigisha abantu, byaba ibyo kugira ngo muinvestise, byose barabibasaba. Ibyo byose ni ukuri mu mategeko birimo kandi birasabwa. Ndabashimira. Honorable, ubutumwa kuri abo bandi mugenda mukorana ariko badashobora kumva Ikinyarwanda. En tant que président de la communauté Isoko Tutsi, je m'adresse à toute la population d'autres tribus que nous, les Tutsis, comme organisation, nous faisons partie intégrale du Congo, de la République démocratique du Congo, comme des citoyens intègres. Nous voulons vivre avec les autres. Nous ne voulons pas les guerres interethniques. Nous ne voulons pas le tribalisme ou la discrimination des autres. Nous voulons tout simplement travailler ensemble, développer nos territoires, développer nos provinces et développer notre pays. Ensemble, à l'unisson, nous demandons à ce que nous puissions coopérer, vivre et organiser le pays ensemble et œuvrer pour aller toujours dans l'avenir qui soit prospère pour nous tous. C'est ça mon message. Urakoze cyane. Sinzi niba hari icyo wakongeraho kuri iki kiganiro tugiranye gisobanura ibijyanye n'isoko. Urabona, ndanabivuga no mu Gifaransa hanyuma, urabona bene wacu bavandimwe, burya il ne faut pas ko mujya mutekereza ko abantu babanga, kuko deja iyo utekereje ko abantu bakwanga nawe ubanga. Ikintu cya mbere, iyo umuntu yerekana urukundo akereka ko nta kintu na kimwe apfa n'umuntu uwo ari we wese, ariko ikintu kitameze neza ukakivuga, ikimeze neza ukagishima, cyakozwe n'umuntu uwo ari we wese. Umuntu wese arabyishimira kandi akumva yifuza kubana nawe. Ariko iteka iyo ubwira abantu bose ngo barakwanga, ukibwira ko ibintu byose bakoze n'iyo batabitekerezaga yuko babikoze kugira ngo bakugirire nabi, bamererwa nabi, ahubwo abenshi bakifuza kukugirira nabi. Ariko iyo werekana yuko nta kintu na kimwe kikubuza kubana n'abandi, kikubuza gufatanya nabo, ukaba volontaire igihe cyose cyo gukora neza, abantu barakwishimira bakagenda bakumenya. Kandi mugomba kumenya ko iyo abantu batabana, bamwe baba ukwa abandi bakaba uwabo, ntibasangire, ntabwo bamenyana kandi ntibanahapresiyana ngo bamenye icyo umuntu amaze n'icyo umuntu ashobora gukora. Ibyo ni ibyangombwa kuri bene wacu. Integration yo kugira ngo twemere tubane n'abandi, bashobore kudukunda no kudukorana nabo. Igihe ugiye gukora programme y'ikintu ukabwira abandi, ukareba niba bagishaka, mukagikorana mwese hamwe, ni ibintu byangombwa. Tugomba koroherana. Koroherana ni ibintu byangombwa, kandi buryo umuntu mukunda arabimenya, niyo umwanga arabimenya. Rero mwerekane urukundo, mwerekane na tolerance, kugira ngo dushobore kubana n'abantu bose, turebe ko tuzashobora gusiga abana bacu batahora mu ntambara nk'izo twabayemo kandi izo tukirimo. Moi, je voudrais dire à la population du Nord Kivu, parce que moi je suis du Nord Kivu, que nous devons absolument penser aux voisins. Si le voisin a besoin de vous, il faut l'aider, il faut le secourir. Parce que prochainement, votre voisin secourir, il va vous secourir d'une manière ou d'une autre. Il faut qu'on essaie de partager le malheur et le bonheur, et montrer que nous sommes tous des citoyens de ces pays et que nous méritons à être bien traités.
et que tout le monde doit être traité de la même manière. Que là où commence votre droit, finit le droit de l'autre. Nous devons le connaître. Et c'est cela que la population va, en tout cas, œuvrer ensemble, développer tout ensemble et penser à conduire leurs enfants dans un avenir qui va être prospère pour tous les enfants de notre pays, particulièrement, en particulier de notre province et de tous les pays, le Congo, qui appartient à tout le monde, à tout le monde, à tout le monde, sans exception. Même les immigrés qui arrivent, qui sont acceptés par le pays, nous devons les respecter. Je vous remercie. Merci aussi. Ndagushimiye bwana honorable kuba duhaye umwanya wawe kugira ngo tuganire ku bijyanye n'isoko. Murakoze cyane, Imana ikomeze ubane namwe. Ndabashimiye.